Wambwira se? Ufite icyo wambwira? Ah! Uranyikureho. Urabona ngo kiraza kuba umusatsi w'iwanjye wakigoreho. Urabyumva? Sigaje gukuraho uyu musatsi. Burya si buno, uranyumva neza, nkubise ubu ngubu, ariko ubutaha nanjye nzakwera. Bwakira nanjye nkubise. Kaje rero gasanga hano mu rugo ndi jyenyine, karamfatirana twese duhari, urumva neza? Na bene wanyu bose ntawangiriza. Niba wumva ukeneye amahoro Urabona ngo iyi mbwa ziransanga mu hagati rugo. yanjye nawe, gabanya uwo munwa. Niba warabuze umugabo, kuba mfite umugabo wanjye nkunda ntacyo bikurebaho. None se nagiye guhura nawe mubwira ariya magambo ataje kundeba? Ngo naramuzi, ibintu byose umubwiye araza akabimbwira. Mugore yarakuraze iki n'iki, kumwubaha atanyubaha ni uko ankunda. Niba waragize ishyari ryo ku mugabo wanjye ankunda, uzajya kwiyahura muri Nyabarongo. Ndakubaza. Uranyumva neza? Unteze akureba se? Ubwo wowe urareba ukabona buri iki cyo kugira ngo akurebe? Uburyo si uko nguko. Ubugambo gusa. Ukuze yarabinkundiye. Ntabwo usiga se akaza kundeba? Ukuze yarabinkundiye. Ibyo umubwira nawe araza akabimbwira. By the way, uranyumva neza, nureba nabi nzamukukana ntazagaruke. Bw'ibirozi, ibirozi nyine, icyo wamuroze nyine. Nta burozi ugira se? Ndabeshya? Nta soni gusa. Nureba nabi nzamutwara we, urumva neza? Aza kundeba agusize, ubwo si uri umugore kibasiga bakaza kundeba? Mbabwira icyo cyo nticyane. Ibyo biroze wumva afite, nanjye uzambwire nguheho, nawe abandi bagukunde, bakubahe nk'uko anyubaha, nk'uko ankunda. Ishyari ryarakwishe, niyo mpamvu wirirwa umunteranyaho ngo anyange. Ntabwo byaguhira mushe, byaguhira. Impamvu muguteranyaho nuko aba yanyizaniye we, wari bwambone kwawe wabaho, aba yanyizaniye akansanga hano kwanjye, nkamubwira nyine ngo aragukunda, arakubaha. Umugabo ugukunda se aguca inyuma? Aza kundeba se atakureba? Urwo rukundo agukunda se kuki ataguma kwawe akaza kundeba? Uko kameze iya agati agati. Hari tukuje tuko nkawe gukunda icyuma. Oya, agati. Nk'akagore. Ni uguca bugufi, ureke kungenda bitabaye ibyo. Ahubwo reka nkubwire, ndavuze ngo mvira aha. Wa wumvishe? Mvira aha ngaha, agenda. Kagabo se kari kumbaza iki? Wari kumbaza iki? Gutuka. Wirirwa unesha umutwe, no kutagutuka ni uguhomba. Unesha umutwe, unzengereza gute ubundi utumva? Uwo mutwe wabamo iki ko kameze? Amatwi ugira, amatwi yawe abamo iki? Abamo ibijereri, abamo ibiki, ibinyenzi. Ahe, igihe wahereye maze no kubihaga. Se wambura we, uri kuza unyigira gutya, wikawusha, wikawusha, wikawusha. Ubwo kuba nakubwira ati ngwino tubiganireho, ubwira ikindi ku mutima, umutima wanjye urenda guturika. Ubwo niyo mpamvu z'umuntu. Ukomeza ubona na type yawe, wagiye ureba abantu muri mu Kagabo k'imbaho. Njyewe waherewe nesha umutwe, ndagutuka, ariko ntabwo mva undi mutwe wabamo iki? Ahe. Cyakora nubwo nagukunze, ndavuga ati yenda uzambere umukunzi, tugire icyo twibwira, n'izina ry'Imana ryawe aroroha. Nkunda amagakiri, reba uburyo meze. By the way, reba, uri kumbona, ariko kubona ndi type yawe? Reba uburyo wowe umeze. Ahe, ntukanzengereze, gendera abantu muri level imwe, yo kunesha umutwe. Mfite abankunda bita umwanya. Mu bagukunda ntabwo nazamo. Wisha wapi, zero. Urabona ntaza mu batipe bagutereta? Sha, wapi wowe pe. Izina Nabeshyira, ariko ukuntu umeze, reba iyi myambaro uba wambaye. Wamburuburu we, ndagukubwa n'umuruho, wakagwa muri toilette we, bakarwara inda ku rurimi, wanjegera we. Njye ninde wamabyiwe uko? Ahe, n'ibijisho bibi. Wa mutubu we. Ah, Inde w'umutubu? Ahe, ntukanzengeze, wamabyiwe wa kagabo we. Kadafite kabiri. Wowe ufite 14. Yewe urukundo ni n'impumyi koko. Ubu ni bwo nkubonye neza ko nari naribeshye, kuko umeze nk'imbwa yuriye urugi neza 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 neza, wagira ngo uri makafu n'injangwe. None kuki ari impumyi ukaba utsindira? Tubona wagira ngo ni intoryi za senkani tutaresha gusa, wambiciwe n'amabuno atareshya, nakubwe n'umuroka gwa mu umva sha. Uyu mwaka ntabwo uri burangire we batagutera inda ngo ube akaramurore ku musozi. We baragutera inda kandi uzabyara ikirimarima, n'ubundi n'iwanyu muhora mubibyara na nyoka araragura. Ntabwo nagukunda kagwa muri tuwarete karwara imbaragasa ku mukondo. Puretse. Reka nkubwire, nubwo waba umeze gutya, yewe nshogoza ntabwo waza usuzugura bijya. Uzabaze umugore wanjye n'uwanjye, naramukunze mukura iwabo turakundana, urumva? Sheri, wicaye hano. Kumva nakubuse. Urabona ngo umuntu ngo ansuzugure. Uje urakaye se ubaye iki kandi? Yandaya ngo ni soso yaharaye. Bigenze bite? Anangirire mu nzira ngo nari naragukunze, ngo nari nzi ko warongora ngo kari akagore ngo bitange fete, ndavuga ati atasiyo ku mugore wanjye ntabyo kuvuga akagore nakurwara inda mu bihaha, aragutuka akubaza iki? Mbwiye ati njyewe nshogoze, uribuka cyagiye tuva mu murenge, burya nakubise karenzi mu isasiro uwo bita Kanyota, bose babapimye babasangamo kanseri, buriya karana n'ubu kari mu mutamiro wanjye. Oya, mbabarire ntumbwire ko ari yanjye, ejo bundi nari mwishe, reka nakugenda. Ndakumbwira ngo narakuroze, ngo urankunda, ngo ibiki n'ibiki, ngo uranyubaha, ngo ni uburozi naguhaye. Mva namusanze iwe njyewe ndamumva naramukubise, ansaba imbabazi ngo nje kumukubitira iwe, ariko iyo umukandi ngo uto cyangwa ukamukubita ingumi y'akameme ukagaturitsa. Baramubwira byo kugira ngo nkubitire iriya ndaya bafunge, igisubizo nawe ugiye kugitanga. Mbabarira ndakwinginze. Nanjye mukubite bamfunge. Oya, mbabarira utazongera no kumuvugisha kuko ni wowe umwikundira. None aho munyumvire, ndakubwira ati sheri, abantu batera urugo rwacu ngo barazana ubuteshwa n'ubutiku, buriya ngafasha gutya nshaka kugaturitsa ingoto, mbona kari imyugo kajyana akana ngo ngo ni imbwa, ngo karakata kariruka, mbona karirutsa ntiwamenya niyo banza kari bugwe no muri Nyabarongo. Ariko nicyo kintu nshaka gukora, sheri, mbabara nkubite umuntu njye mwire, aho kugira ngo ajye ahora aduteranye. Erega tucyumva nanga umuntu ashobora kuba duteranye uko ejo wabyumva ugatangira ngo ni njye kibazo, kandi ariko kabirunga. Ariko amahirwe ni uko n'ubundi nawe ubyivugiye ko kakuzaniye amagambo namwirege nshogoza, buriya ntabwo buriya niba ushaka kumenya uzabaze baba mama babandi mugendana bariya inshuti zawe. Oya, nkundekere aho kugira ngo ukubite umugore abandi bagufunge, n'ubundi nkubure uhere muri gereza kubera ko wishe umuntu, ahubwo njyewe mundekere ibyo nibyo uzihangana nabo, kandi umwirinde, wirinde kumuha amatwi, umwiyime, ubundi ibindi nzabyikorera. Sawa, reka nkwereke tukihorere, ahubwo se ahubwo yewe yewe cya kijumba. Iyo urakaye usa nabi, ubonye uza uri mu birere, reka reka reka. Buriya nanga umuntu wakuvuga, umuntu yakuvuza hapfa umuntu ikirimo se cya kijumba cyaraye. Gatangaye kandi kantu ugiye kumbwira ko kijumba. Sheri, ndagukunda, ariko yavuka nsanze wayiriye ntabwo bya nahinduka. Nahinduka naba mubi. Ugiye kureba ikijumba cyaraye ntabwo, ariko nagira umugabo ubu amagambo yose aje andapira kwari kugira ngo nyine yanibwirishe utuntu, ubundi ajye kureba ikijumba cyaraye navuga. Mana, nagira umugabo w'igisambo. Kumbe aha ntazi yuko nta kirimo none haramwe. Yewe sheri, ngwino wikirirwa wigora, erega wikirirwa wigora. Nagihaye gakwa yaciye hano mbona nawe ameze nabi, ururimi rwenda gusohoka. Niko wagatumbagana kuva ryari untangira ibiryo byanjye? Erega ubwo uri kumwongerera imbaraga zo kugira ngo ajye abona ukuntu akurongora. Ako ni izina ry'Imana, si izina ry'Imana abagabo barabona. Nakugwa muri toilette we, nzaza mpaha nkore mvunika, mbe ku kiyede mvunitse, hanyuma ibyo ibintu biha abagabo bawe. Uri kuvuga ngo Gakwaya kwari mukuru wawe? Mukuru wanjye. Ko yanyuze ahashonje, ikijumba kimwe aba aricyo kimwe aba aricyo uvugira. Utangiye kumushinja. Yaba itonde ziba singajya mvuga ngo uruke ngo urogotwe. Mukuru wanjye ntabwo yabasha gutera akabari, ni ikiremba. Ariko se wowe ntumpagije koko, ubu ikijumba kiduteranye? Si ubona yaguca mu misozi ikaguturutsa uwo mudigi amara yose akangara. Kamubwire uzambwira icyo upanga n'uriya murumuna wanjye, uzabimbwira. Nawe ibyo wivugisha n'ubundi kumwongera imbaraga wazimwongerera. Nkabibona sha, nkabibona. Nari nyazanye 5 kandira ukuntu nikuramo kamushikake shyireho umubimba turiya tubivuga. Ariko Mana, naragusabye warampaye koko. Urumva tukarya igitoki, inyama, ibirayi, hanyuma nanjye rero ukansasira. Njyewe ariko kuki utanyurwa ukangaburira? Ese ubundi wambonyemo ingaruzwa biryo ku buryo unshukisha ibyo birayi byawe n'amaburushete n'ibiki byose? Si ubundi kutanyurwa, ufite umugore mwiza, ameze neza, ateye neza, ntaza kundeba njyewe 5. Nkubwire ariko kamwibarize, urinda umbwira ayo magambo yose kuba navuga ngo dusangire ni icyaha nkoze? Ese uramutse umpaye n'ubundi nturi bukijyane, n'uburyo ugisubiraneyo, bigutwaye iki? Waretse kwiryagagura ngo wigire umuntu wataje. Umpaye tukarya tukanywa, hitikurireho rimwe kabiri, ubundi kuri bukijyane ukaba uhomba. Utikura. Utikuranye. Utikura wagatikurwa mu kanwa se ugatikurwa no mu nda. Umugore wawe ntabwo aguhagije, ariko mwajya munyurwa kumeza utikura gatikurwe mu. Ejo bundi sibwo kariya kabi kawe ngo ni umugore kaje kakanuka ngo bagatwara abagabo, nanjye ndashaka banshyira kuri lisite y'abatwara abagabo. Uzabaze we, ntabwo njya ari uko nkora, nta nubwo ariko mbayeho. Ngo ubusabwa ngo ni inoti 5000, ibirayi ngibiki. Erega mbonye umpamagara ngira ngo ni n'ikindi umpamagariye. Aha naho ni aya manjwe yawe. Ntacyo kurwa mu nda ugatikurwa mu bihaha no mu matwi nk'uko ubivuze. Uba uhagaze uhagararanye angahe? Nibe nanjye mpagararanye inoti ya 5 we, imfura ya Beneri, wowe uhagararanye angahe? Niba ushaka menshi bivuge, ureke kubicisha ku ruhande, nyaguhe ngo utikure urye ibirayi n'akaburushete ugisubiraneyo gitahane. Kwigira amakima. Wabona wikarakashije utikura se utikura nde? Wabona amagambo yakurenze. Amagambo yonyine ni amagambo yonyine mu gikorwa nta n'ibyo muba muzi. Wowe urabona wampaza. Ceceka, ceceka. Ndeba. Ntikure uretse natikuye intarizi ebyiri ziyumva zinsaba imbabazi, hanyuma n'umugabo ubasha kwiyicisha intarizi, urambwira ngo urukwavu rwamunanira nkawe? Urukwavu nkawe n'ingwe ntizijya zimpagarara imbere, zitikura aka zikavuga ati: "Kweri ntasowe." Okay, turagenda, ntitugende? Ndebe. Uraza kwicuza wabuze. Reka. Nkora. Ntacyo, uraza kwicuza wabuze n'ugura n'igihugu. Nicuza si iki? Ubwo busa bwawe ngo inoti ya 5 ni amafaranga, saha babuze abandi bararekura we. Apana ubwo busa bwawe uri kurata mbere y'uko nishongora. Ubu mfite angahera? Kambanze ndebe. Uzi ko kuri momo yanjye hariho amafaranga 100? Oya, cogoza we, umva se, umva nkubwire, umva, garuka.